sanje by'abaturage ibibazo by'isosiyale birimo nibingibi nawe araza kudufasha gusobanukirwa hari naho bihurira no bukungu cyane ko no muri ingingo harimo nibijyanye n'amaturo ibyo byose turaza kuri yanahageze turi kumwereka twakire Dr. Bihira Kanizi yose Dr. Mwaramutse neza Mwaramutse neza atugaye kaze mu kiganiro cyacu ubushize tuguheruka uri mwarimu muri kaminuza ariko muri iminsi amakuru dufite nuko mushobora kuba mufite ibindi bintu gukora mutakiri mwarimu muri kaminuza ubu tujye tubashakira mu ihe mfuruka none docteur ubu ngubu mwanshakira mu mfuruka ebyiri ziteza imbere ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage nkaba mfite ikigo cyitwa Afade ni ikigo nyafurika gishinzwe iterambere y'abaturage kikaba kiga imishinga ibyara umusaruro ikongera n'ubukungu nkagira n'ikindi kigo cyitwa dietoterapi iki ikigo gishinzwe guteza imbere imivurire umuntu akoresha inyongera mirire adakoresha imiti ya kizungu gusa akaba rero ari ibigo byose nashyizeho kugira ngo mbashe guha imirimo urubyiruko rurangiza amashuri ntiruhite rubona akazi murakoze cyane Elia ngaba rero abatumirwa tugiye kubana muri iki kiganiro gusa tunabibutsa ko iki kiganiro muza kukigiramo uruhare muri bwa buryo dusanzwe tuganiramo Facebook yacu irafunguye Radio Flash Rwanda ushobora kwanyura ugatanga ibitekerezo Twitter handle yacu nayo irimirakora @flashfm na wanyuru ugatanga ibitekerezo byawe ariko nibiza kudukundira tubaza kubaha n'imirongo ya telefone gusa mu iki kiganiro uraza kumva n'ibitekerezo by'abaturage baganiriye na Radio Flash reka dutangirane na Pastor Antoine Rutayisire turavuga ku itegeko rizagenga imikorere y'amadini mwararyumvise inteko nshinga amategeko yaritoye turagira ngo tubabaze mwabyakiriye mote ririya tegeko bo ngira ngo ririya tegeko kwenda mpere giye kubyo ntekerezaho ndaza kongeraho n'ibyandi yotekereza giye ku ruhande rwanjye na ryakiriye neza kubera impamvu nyinshi impamvu ya mbere nuko ibyo urebye ku Rwanda rurimo kugenda bashyize imbaraga nyinshi mu burezi ntabwo rero ubundi nuko wenda abantu batabibona neza ntabwo igihugu mu myaka 10-15 aho muaye ne abanyarwanda mu myigire izaba ari nivo ya secondaire ntabwo amadini ariyo ashoboraga gusigara inyuma mu buryo bwo gutegura abapastori bazigisha igihugu gifite urwego rungana rutyo mu buryo bwo kwiga nibwira ariko n'itegeko gyewe ryaje numva wenda twari twaratinze kubitekerezaho cyane ariko buriya ari Imana ikoresha ibintu igahwitura abantu bawe kugira ngo bave mu kintu cy'ubujiji n'uburangare n'ibindi kirero nacyakiriye neza ikindi cya kabiri nuko unarebye no mu buryo bw'ingirakamaro muri content mu byo twigisha ubundi ubona abantu benshi bafashe bibiliya yuko ni ibintu umuntu buri wese ashobora kuza akabikora uko abyumva kuko ni witegereza neza kugira ngo umuntu azavura abantu no gutera urushinge bisanzwe cyo no koza ibisebe bisaba kubanza ukabyiga kugira ngo umuntu azicare mu ishuri yigisha abanyeshuri agomba kubanza akabyiga noneho rero twebwe twihisha inyuma y'ikintu cyo kuvuga ngo urumva ngo ibintu by'Imana byo ngo bikorwa mu mwuka ngo si ngombwa kwiga ariko buryo ntabwo ari byo nuko naba nibyo abantu bitwaza muri bibiliya bakavuga ngo na Yesu ntabwo yari yarize ngo na ba Petero ntibari barize ariko uzitegereze nabo mu gihe bagomba kujya mu wagira iki n'ahandi Imana yitabaje Paulo wari warize ntabwo ari ibintu hari ubwo abantu bahera kuri ibyo kandi unitegereje n'igihe cya Yesu nta nubwo amashuri yari menshi nta mashuri yari ariho icyo gihe babikoze gutyo si ukubera ko batagombaga kwiga ahubwo nuko nuna nitegereza no muri bibiliya ibyo abantu baba banavuga sinabyo nuna nitegereza muri bibiliya iteka ryose abantu Imana yagiyikoresha cyane mu bijyanye n'iby'ubwenge babanzaga kwiga mu gihe cyabo Paulo kimwe cya kabiri cy'ibyanditswe muri bibiliya mu isezerano rishya byanditswe na Paulo igice kinini cy'isezerano rya kera ryanditswe na Mose bibiliya yatubwira ngo Mose yize ubwenge bwose bwo muri Egiputa ngo agire imbaraga mu magambo no mu bikorwa ntabwo rero ibintu byo gupfobya kwiga ngo si ngombwa ngo uretse ko umuhamagaro kwiga ntabwo ari kamara umuhamagaro iyo si nkuhakana ugomba kugira umuhamagaro ariko ukongeraho n'ubumenyi ntabwo ari ugenda kuvuga uzarebe n'abakinnyi b'umupira ashobora kuba afite impano yo gukina umupira ariko bisaba ko ukora entreno so ntabwo rero ushobora kugenda ngo witwaze ngo ni umuhamagaro ngo ni umwuka ngo kwiga si ngombwa kwiga ni ngombwa muri context nk'iyo turimo uburyo rero ririya tegeko yewe naribonye nk'ikintu cyiza kubera yuko bizahwitura amadini kugira ngo ashyire imbaraga ahantu tutari twarazishyize uzitegereze buriya reka dufate nk'urugero rw'u Rwanda ni n'igihugu gifite ibibazo cyane muri ibyo by'iyobokamana agenda bivuga nk'umuntu wize kandi wigisha abapastori
mu Rwanda ni igihugu gifite amashuri make cyane ijyanye n'ibyiyoka mana usanga abakatolike bo nta kibazo bafite kubera ko bafite batangiye kera kugira ngo be padiri ugomba kuba arize ukigasogondera ukayirangiza ukiga grand seminary ukaba padiri ariko twebwe buriya muri mu matoro y'abaprotestanti usanga dufitemo ikibazo uragenda ugasanga piase ni ishuri ubungu ririmo rirahindura izina ariko undi niko ryitwaga piase ubaza umubare wa pastori baba barimo kwigamo nubwo ifite abanyeshuri barenganyira ngo hafi 200,000 ariko wa pastori baba barimo ntabwo renga wenda ijana ukagenda ukajya muri acte rya New Life nayo ni kimwe nta naya ndahari afata ikazwi afite ubuzima gatozi ubona rero ni ikibazo kiriho urabona igihugu kimaze kugeraza universite zirenga 30 ugasanga ibigo byigisha iby'iyobokamana ntibinarenga 3 icyo ni ikibazo kigaragara nuko abantu wenda bashaka kukirengagiza ari niyo mpamvu rero yategeye kugiye na ryakiriye neza bo ku rundi ruhande wenda noneho mvugire abandi bishobora kugora ku rundi ruhande gushyiraho imyaka 5 yo kugira ngo abantu babe barabonye amadiplome n'uzahagarara ngo yigisha agomba kuba afite diplome muri ibyo ngibyo nabyo hari ikintu birengagije kubera yuko ntabwo iteka ryose kereka abanyarwanda bose ntitubafata tukabagira abateoloji kuko n'ubundi mu kwigisha mu rusengero hari abantu baba bafite impano kuko yo kwigisha ndetse usanga basobanukiwe ariko ugasanga ntabwo ari ngombwa ko wahirize teoloji ngo ashobora kuba ari umunyeshuri wize muri university ashobora kuba ari n'umuturage uzi kuvuga neza kandi ibyo avuga ugasanga bifite ireme icyo gihe rero nibwira yuko hari ahantu hagombaga kujyamo akantu korohejemo gake wenda bakavuga ati umuntu uyobora itorero ajya bafite iyo mpamyabushobozi ariko ko numvuga rutse kuri wa muhamagaro se n'ubundi oya umuhamagaro erga umuhamagaro wo ntubuza yuko urumva kugira ngo umuntu azagire diplome ya university muri theology kuko ubwo wenda aho bizatera ikibazo hari n'uwari usanzwe adafite na primaire yuzuye ubwo numva oya biriya rya si ikibazo wagenderaga ku muhamagaro gusa oya n'uwo oya nibwira ko burya leta nayo ikorera abaturage nibwira ko nakore foru wenda akabona nka diploma kuko diploma yushobora kuyibona utagombeye kujya no kwiga sogondere ariko akaba arimo akakantu ko kubujijuka ibyo ukora kuko unarebye n'inyigisho twigisha rimwe na rimwe nazo zikeneye gukosorwa nuko abantu banze bagasobanukirwa ibyo bakora ibyo rero byo kuvuga wenda ngo hari umuntu utari ufite primaire utarigize gute iyo si nkibonamo ikibazo dushobora kubikosora mu bundi buryo bwumvikanweho ariko abantu bakiga ariko pastor iyo uvuga ko ikingi cyuragaragaza nyine ko ari itegeko risa n'izigihe ariko abanyamadini namwe nubwo wenda amashuri bigaragara ko yarakiri make umuntu yakwibaza iki kibazo nawe mwari mwarakibonye wenda nk'ikibazo reka nkubwire jyewe rwose ntabwo nshaka kwivuga ngo ngire gute ariko mu bantu banahoraga banabiganira n'abandi nkabaga ariko dufite ikibazo cy'imyigishirize dufite ikibazo cy'imiyoborere dufite ikibazo cy'igihugu kirimo kwihuta mu burezi twebwe tugasigara inyuma tuvuga ngo tuzagendera ku mwuka ngo tuzagendera ku muhamagaro n'umuhamagaro urarerwa n'umuhamagaro urigishwa icyo cyo rwose ni ikibazo kigaragara niyo mpamvu jyewe rero itegeko nubwo ndifitemo ibintu navuga nti bikwiye gukosorwa cyangwa bikoroshywa ariko ubundi ariko muri rusange ndarishyigikiye ijana ku ijana reka tunakire Dr. Yusta Kayitesi ni umuyobozi wungirije w'urwego rw'imiyoborere mwari musanzwe mufite n'itegeko ngenga rigenga imikorere y'imiryango itegamiye kuri leta harimo n'ishingiye kuri imyemerere none haje iri ngiri irya mbere ntabwo ryagenzuraga neza imikorere y'amadini ni iki cyateye leta gutanga umushinga w'itegeko mu nteko ishinga amategeko urakoze cyane mu by'ukuri itegeko ryagombaga kuvugururwa n'ubundi iryari rihari kubera constitution yahindutse kubera yuko ndetse na RGB yahinduye igahindurirwa itegeko na mbere yuko izi ngingo zose zihuzwa hari umushinga wo guhindura itegeko kugira ngo rihuzwe n'ayo mategeko yandi mu gihe rero twaganiraga kuri iri tegeko dusanga hari ibintu abanyarwanda barimo guhura nabyo bikwiriye nabyo gutekerezwaho bikanaganirwaho ngira ngo navuga muri rusange hari ibintu bitandukanye byagiye bihindura murabizi ko mbere umuntu yabanzaga mu myiyandikishirize y'imiryango ishingiye ku myemerere ntabwo itegeko ryari rifite intege nke hari aho ryavugaga ngo umuntu ashobora kubimenyesha ubuyobozi bw'umurenge agatangira ntibivuge ngo ni ukugeza ryari
haraho ryavugaga ngo umuntu ashobora gusaba urupapuro rw'ubufatanye n'akarere akaza muri RGB agahabwa icyemezo cy'agateganyo cyo gutangira gukora. Kimwe mu byahindutse muri uyu mushinga kandi n'ikiganiro cyatumye bihinduka nuko cyari cyubakiye yuko aba batangira imiryango ishingiye ku myemerere cyane cyane yo gusenga bikwiye kuba bafite n'ubuzima gatozi. Iyo umuntu adafite ubuzima gatozi ntabwo abariho mu by'ukuri. Wasangaga bagura ubutaka bakabura aho babwandika cyangwa bakabwiyandikaho kubera yuko bo imiryango yabo yabaga itaragira ubuzima gatozi. Icyo nacyo ngira ngo nicyo ni kimwe mu byahindutse cyane kubera yuko noneho umuntu azajya asaba mu gihe kigufi kurusha icyo yasabiragamo ahabona ubuzima gatozi niba yujuje ibisabwa. Kugira ngo natangira no gukora atangire gukora mu by'ukuri umuryango utandukanye n'umuntu nyirizina. Ndasubira ku cy'amashuri Pastor Antoine avuze, mu by'ukuri ziriya ngingo cyangwa ziriya ngingo zireba n'iby'amashuri, ibyo yavuze byitaweho. Ntabwo inzego zose zigisha zisabwa kuba zifite kaminuza. Umuvugizi w'umuryango, kandi twibuke ko mwiri itegeko tuvuga ko amategeko shingiro y'umuryango niyo yerekana n'imiterere n'imikorere y'umuryango. Umuvugizi w'umuryango we agomba kuba afite amashuri avugwa, ashobora kuba afite lisanse akaniyongeraho amezi nibura 6 ajyanye n'iby'iyobokamana. Iyo ni training isabwa. Afite lisanse isanzwe. Udafite lisanse isanzwe we ashobora kwerekana ko yize iby'iyobokamana akerekana n'urwego yabyizeho. Harimo inzego ebyiri, harimo kubijyanye no kwigisha abakristo, harimo umwigisha, hakabaho n'umubwiriza. Umwigisha ni umuntu uhabwa inshingano n'umuryango. Ni ukuvuga niba umuryango ufite paruwasi ugashaka kugira umuntu umuyobozi w'iyo paruwasi, ahabwa izo nshingano, uwo agomba kuba afite diplome. Ubwo ni nko muri Gatolika hari ndabyibuka tujya guhabwa ukaristiya cyangwa kugira harabajyaga batwigisha za gatigisimo. Oya. Wa gatanu ni nkabo ngaho muvuga? Oya si nkabo. Fata wenda musenyeri wa diocese. Na kubera ko tutubatse itegeko dushingiye kuri strictire y'umuryango kanaka. Umuryango ni uvuga ukuteye ko. Reka dufate ko muri Gatolika bahisemo ko musenyeri wa diocese wenda n'umuyobozi wa paruwasi na santrali ubundi ni nazo ntuze na santrali ari padiri. Munsi yaho niba hari ahantu abantu bateranira, umuyobozi wa santrali ashobora guha uwo twebwe twise umubwiriza mu itegeko. Ariko wenda asanzwe yitwa mwarimu muri Gatolika, ntabwo ba mwarimu bavuyeho. Ntibasabwa kuba barize teoloji, ntibasaba kuba barize ndetse n'andi mashuri, ariko ibyo yakora muri ako kazi muri izo nshingano bizajya bibazwa uwamuhaye inshingano. So hari umuntu uhabwa inshingano n'umuryango, hakabaho n'umuntu wa wundi wahawe inshingano n'umuryango. Ashobora gutanga inshingano ku bantu mu mashami matoya yabo, ariko akabazwa ibyo bakoze bidakuraho bariya ibyo bakoze iyo bigera ku rwego rw'icyaha. Ariko Dr. niba wenda nkumva neza, murasa n'abagaragaza wenda ko hari n'impungenge mu byo Abanyarwanda bahabwa n'abantu babigisha. Kuko niba harimo no kubazwa, wenda mwari mutanzu yirimo moto yenda kiriziya ifasha umuntu imugize mwari mugize iki, ibyo ntacyo bitureba ariko azabazwa, haba hari impungenge kubyo wenda abantu banabwiriza. Nibyo zirahari. Ndabaha urugero, ngirango mumaze iminsi mubona mu makuru amasezerano yo kubohora y'itorero rimwe. Ari amasezerano iyo ubajije itorero kuko twaganiriye nabo, kubabaza uti aya masezerano murayemera, baratubwiye ngo ntibayemera. Ninde wayatanze se? Ukabona aho ngaho niho bajijinganya. Nyuma baje no kubaza uwayatanze, bo ngira ngo bazabyisobanura, baje kubaza uwayatanze. Igituma dufite izo mpungenge nuko bimaze kugaragara. Abantu birirwa mu buvumo bashakira Imana ahantu hihishe bikabije, kandi ubundi mu myemerere bavuga ko ibera hose icyarimwe, ariko ukabona ahantu bagiye kwishakashakira na ahantu mu by'ukuri hatabubahisha cyangwa hatabahesha agaciro. Bamwe bagera naho babashakira Imana ahantu hatuma ubuzima bwabo
bungabana cyangwa bukabura ibyo rero ntabwo leta yabirebera igomba kugira inshingano zo kuvuga ngo abanyarwanda bari mu mutekano noneho bwa uburenganzira bwabo bwo gusenga bakabukora bafite n'umutekano wuzuye ari mu myigishirize ari naho bigira muri rusange izo nizo mpungenge rero aho zi no kuvuga ngo iri tegeko n'ubundi ni muri ya gahunda yo guca akajagari imaze iminsi nibyo itegeko ni cyambere no guca akajagari ariko ngira ngo cyakabiri ni nkuko Pasteur Antoine abivuze kera abavoka habagaho abadefenseur judiciaire batagombaga kuba bize na ya myaka 5 yavuze nibwo bwa mbere abantu bahawe transition y'imyaka 5 kandi byanaganiriweho aba abacamanza n'abanyamategeko bahawe ngira ngo imyaka 3 igihe reforme yabaga muri 2004 abakozi ba leta muri 2006 bakuwe mu mirimo boroherezwa kwiga ariko uyu no ahari no mwihariko docteur no mwihariko uwihamagara mwihariko ushingiye kuri bibiliya twavuze abo ba Mose tuvuga Yesu ayo mashuri nubwo atara bwakaza ariko nyina wabonaga ari ibintu bakora kuko Imana yabahumekiyemo bagakora n'ibitangaza kandi hari nabo tubona bakora ibitangaza umuntu ushaka gukora igitangaza birasaba ko ajya kwiga teolojia kugira ngo Antoine wenda ariko rega munganire kugira ngo gato yura munganire ariko tubihuze n'ingenge ngo 37 itegeko nshinga ubwisanzure mu myemerere no kugira itegeko ntaho ribangamira bura bwisanzure oya nta na hamwe buribangamira ubwisanzure mu myemerere ntacyo no mu misengere ntacyo bubangamirwaho no kuba uri bukuyobore muri icyo gikorwa afite ubushobozi ngira ngo icyo nicyo kintu gikomeye ubushobozi bw'umwigisha ubushobozi bw'umubwiriza ntago tuvuga ngo iyo Imana guhamagaye ukabunize habaho contradiction ntago ibyo bintu bigongana kwiga no kumenya no kujijuka ngira ngo na bibiliya bivuga ko abantu b'Imana barimbuka kubera kutamenya umuntu anigishije ibintu mu buryo burimbura abandi kuko biranashoboka kubera kwa kutamenya numva mu byukuri gusaba abantu ko bazamuka bakajya no kuri nivo ngira ngo Pasteur Antoine yabivuze neza abanyarwanda barimo gutera intambwe yihuse mu kwiga abantu bize rwose nahoze ndeba amalisti n'amashuri y'abadepite ejo bundi bagaragaje urabona ko abanyarwanda urwego rwo kwiga bagezeho rushimishije ntago byaba bikwiye ko ababigisha iby'iyobokamana birimo n'amayobera akomeye ngira ngo ntitukana byoroshye ku buryo bukabije birimo n'abayobera akomeye ngo bazajye babwirwa ko kubera ko Imana umuntu aza akavuga ngo Imana yavuze nta bushobozi bwo kubigenzura no kubisobanukirwa kubemera ndavuga kubemera simvuga kuri leta iyo ibyo rero nicyo gituma bisaba ubigisha abakwiriye kuba afite ubushobozi pe n'intumwa Yesu yazishyize iruhande bagenda n'igihe kinini arazigisha igihe kinini zibona gutumwa nabwo zitaranatumwa zibanza kwiherera zumva neza ko zabonye ubutumwa ntabwo rero gushobora mu byukuri ari ikibazo nge mbona gushobora atari ikibazo mbona bitanabangamiye na gake kububasha abantu cyangwa ku burenganzira abantu bafite bwo kwisanzura mu myemerere no kwisanzura mu guhura bagasenga Eriya mbere gato wenda yuko tugaruka no kuri Pasteur Antoine cyangwa se Docteur Bihira reka tubanze twumve n'ibitekerezo bya bamwe mu ba pasteur kuri ingingo yo gusabwa kugira ubumenyi runaka ntekereza ko mbaye abatora ntahengereye ko ndi pasteur umuhamagaro no kwiga biruzuzanya ariko biranatandukanye kuko iyo nshingiye kuri bibiliya Imana yagiye ihamagara abantu idashingiye ku miryango idashingiye ku mashuri idashingiye ku mbaraga z'ibintu abantu bafite yahamagaraga umuntu kubera ubwizerwa yabaga yamushyizemo byahuza n'amahirwe yuko ufite bwa bumenyi bikarushaho kuba byiza ariko bihindutse itegeko ngo abantu bakorera Imana bize twazava mu murongo wo gukora ibyo Imana ishaka tugakorera mu murongo w'icyitegeko rishaka so wasanga rero muri nta musaruro dutanze abakozi b'Imana kuko icyo gihe twaba dukorera hasi itegeko tudakorera hasi y'umugambi w'Imana ntago byaba ari iby'ibanze cyane muri uyu muhamagaro njye nitanzeho urugero ndamutse kuko Imana impamagara na ku mashuri nari mfite byunganiye gashye cyane mu byo nkora cyane ko kenshi niyo mbwiriza
ndi faringa gashye cyane ku mashuri mfite ahubwo nisanga kenshi nifashije ijambo ry'Imana ndetse n'abakozi b'Imana bamwe bahagaze mu rimo w'Imana babwiriza ku buryo rero kugeza uyu munsi ngiye mu ishuri kwiga ni byiza ariko noneho nshingiye ku cyo mfite ntabwo intwaro ya mbere ari uko naba mfite degree intwaro ya mbere nuko naba numvira Imana nango naba nkuri mu bushake bw'Imana musa no vuga uti Imana ihamagaye umuntu ntago yareba ngo amashuri cyangwa ariko tunashingiye kuri Bibiliya ntabwo yarebaga amashuri ntabwo yarebaga imiryango yakureba gukomeza ikagubika mu bwizerwe ikaguhamagara ntanze nk'ingero zimwe muri Bibiliya abagabo banini uyu munsi ubona none tudufataho ubuhamya bwo gukorera Imana yabahamagaraga nta kintu cyose bahagazeho ariko hejuru y'ibyo barazamukaga na bya bindi bakabigeraho kimwe nkuko guhamagarwa bidakuraho kwiga kandi kwiga ntibikuraho guhamagarwa ariko navuze ngo bibaye proposal abantu babanza kumva icyo Imana ishaka kurusha kumva imunsi wa none wende cyo twadusabwa itayo igamije kurwanya kajagari icyo bita kajagari kari mu mikorere y'amadini n'amatorero ariko kurundi ruhande ku ruhande rwanjye ndavuga nkanjye ntabwo nabyakiriye neza kubera ko urabona hari harabo usanga uburenganzira baba babutakaje tuvuga urugero hari abantu Imana ihamagara batarize twigiye no muri Bibiliya hari abatari barize hariho nabize nka Petero ntabwo yize Yesu yamusanze ari umurobyi ku mazi ariko uyu munsi yabaye intumwa twese yatubereye intangarugero Pawulo we yari yarize ariko Yesu ntiyize wambwira universite Yesu yize twemera hano ku isi twese hari abakomeye n'aboroje ku isi yose baramwemera ntabwo yari yarize so ni ukuvuga ngo ntabwo twanga yuko umuntu yakongera ubumenyi kumuhamagaro ariko hari ikintu cyitwa umuhamagaro iyo byamaze kuba itegeko buryo itegeko ribyara ibihano bivuze yuko ubwo nta wakongera kuvuga ubutumwa bityo rero nkaba numva kurundi ruhande hari uburenganzira bw'abantu butandukanye hari uburenganzira mu Rwanda bw'ababana n'ubumuga hari uburenganzira bw'abagore hari uburenganzira bw'umuntu rusange hari kwakwiye no kubaho n'uburenganzira bw'abatarize kugira ngo badahezwa mu bintu bimwe kandi ikindi ni uko umuntu ashobora no kwiga nta binyangamugayo ushobora no kuba ufite iyo diguri muri teoloji ariko ntubinyangamugayo umuntu ashobora ate kwiga diguri atararangije na primaire kandi birashoboka ko aba umuvuga butumwa ubwiriza ubutumwa ariko uriya muntu utararangije primaire ashobora kumuvuga ubutumwa akigisha abantu yes cyane nuse Petero yize Yesu yize none se uyu munsi ntabwo atubera intangarugero birashoboka so ni ukuvuga ngo biranashoboka yuko umuntu yaba yarize no mu buzima busanzwe bw'imyigire isanzwe mu nzego zitandukanye tujya tubona abakora amakosa abatarize se so ubunyangamugayo n'ubumenyi ni ikintu gitandukanye hari Radio Flash FM, your source for informative journalism on local, national and international news. Eriya ngabo rero bamwe mu bapasteri icyo bavuga kuri iyi ngingo umwe muri bo ni bishop mwumvise ibitekerezo byawe reka tumve Antoine Rutayisire unabihuze n'icyo warugiye kunganira Dr. Yusaka Estesi ndaga dutandukanye ibintu bibiri dutandukanye impungenge z'abantu bafite kubera itegeko tunazitandukanye n'ukuri kwitegeko kubera yuko nubundi hari ibintu bizanikora sinzi impamvu tunabitindaho cyane ubundi itegeko rizabyara umusaruro mwiza ariko itegeko iyo rigiyeho iteka ryose abantu babanza kugira ku resistance cyo mbese kunangira sino kunangira oya no gutungurwa urumva umuntu koko wenda tuvugiye ari bishop kandi ntiyize iyi tegeko rije rikamubwira ngo kugira ngo uyobore itorero ugomba kuba ufite diplome urumva ubwo ubumuhungabanijeho ariko ntibibuza yuko uyu mwana wa bishop kuko ubundi abana b'abanyarwanda bose mu minsi iri imbere nta n'ikibazo tuzagira kiri tegeko tugifite ubu ngubu kubera yuko rije ritarigeze kubaho mbere ngo bavuge bati kugira ngo uyobore itorero ugomba kuba ufite iyi nivo ariko ibyo abantu bavuga ngo umuhamagaro ngo kwiga byo nta contradiction nta kuvuguruzanya mbonamo kuko kuba ufite umuhamagaro ntabwo hari n'uwabivuzemo neza uriya mupastori w'umudamu umuhamagaro ntubuza kwiga no kwiga ntibibuza umuhamagaro ariko yashyiragamo ko ari we ufite ingufu mu byo afite nubwo yize ngo ntahakoresha ibyo yize arakoresha umuhamagaro yewe
jewe mfite umugisha yuko mbere yo kuba pastori nize ibindi hanyuma niga n'ibyiyobokamana. Ubundi umuntu akubwira ngo ntabwo ari ngombwa kwiga ngo ushobora, ntabwo ari kimwe. Buryo iyo bora itorero warize uzi ibyo ukora, uzi bibiliya uyizi neza warayisesenguye, ntabwo ari kimwe n'iyo urimo kuvuga, kuko ibyo hari umuntu akubwira ati umuntu akuvugishwa n'umwuka. Nanjye ndabyemera rwose, ndi mu bapastori bemera gusenga, bemera kuzura umwuka, ugomba no kumenya ibyo dukora. Ntabwo bibiliya uyifata gusa ngo uyirebeho gutya ngo uhite uyumva ngo Imana ikayiguhumekeramo ikakwigishiriza ku mavi. Irabikora ariko reka nkubwire, nabyo ni ukwiga. Wenda biba ari infomo, biba mbese atari ukwiga mu ishuri, ariko nabwo nibura uba wihaye uwo mwanya wo gusoma iyo bibiliya Imana ikakwigisha. Uzifata utaranayisomye ngo Imana izayikwigisha utayirebyemo. Ariko pasiteri, hari aho ngira ikibazo. Niba pasiteri nk'aba twumvaga avuga ati kwiga si ngombwa cyane, ati na Yesu ntaho yize kandi isi yose iramwemera, ibi ngibi nta nubwo ari uguca intege, wenda n'abakirisito be hari uwazakangurira kwiga. Reka nkwereke, reka ibyo tubibane, ibya Yesu tubyihorere. Kubera yuko nituvuga ngo Rwabugiri yayoboye u Rwanda atarize, ni igihe cya Rwabugiri, ntabwo turi mu kinyejana cya 19. Ni ukuvuga ngo abantu be guheranwa n'amateka ya Bibiliya amwe n'amwe, twihera mu kintu cyo kuvuga ngo na Yesu ntawe, cyane cyane Yesu wagiye umwihorera, kuko Yesu yari yavuye no mu ijuru, yaje ari Imana, azi ibyo akora, anabwira n'abantu ati ngaho nibyo mbigisha, nimushake mikosa, nibyo nkora, nimushake w'icya. Ibyo tubitandukanye bya Yesu, by the way, no kuvuga ngo Yesu ntawe yari yarize, abayuda bagiraga kuva ku kubwana nuko wenda bitari amashuri yayo ndi bicara mu ishuri ngo batange amadigiri, ariko nabigishwa be nkuko Yusta yigeze kubivuga, nabigishwa be yafashe umwanya arabigisha bagendana nabo bari uko akora, barangije amaze no kuzuka ngo ahera kuri Mose n'abahanuzi abigisha ibyanditswe byera byose. Ibyo bavuga ngo ba Petero ntibari warize, ibyo ni ukwishuka, kubera ko bo bigishwe n'umwarimu w'umuhanga arangije yongeraho no kuzura umwuka. So ibyo rero nibwire ngo tubiveho, imyaka itatu bamaze bagendana na Yesu, bamwumva yigisha, bamureye bakora, abahabwa agakora akabakosora, burya barigaga. Nuko icyo gihe niko abantu bigaga, nkuko mu gihe cya ba data na ba sogokuru bigiraga mu itorero, umwana bakamwigisha guhamiriza, bakamwigisha kurasa, bakamwigisha gutera icumu, nubwo batari bafite ibipapuro ngo bamuhe digiri, ariko bari bafite uburyo bakontorora kwazi kubikora. So ntabwo ibyo dushobora kubigenderaho ngo tuvuge ngo kera ngo ba Pawulo bo bigiye ku birenge bya Gamaliyeli bahabwa na digiri, ibyo birumvikana. Ariko rero ntabwo twabihindura ngo tuvuge ngo kera ni kera, ubu turi ubu ngubu. Ariko n'ubutumwe yasize abahaye, yasize abwiye ati mugende mukwira amahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza, nabyo abangaba bavuga bati ibyo turi gukora. Reka mufashe, aravuga ngo mugende mubigishe ibyo nabategetse byose, bivuga ngo ibi bintu tugomba kubyigisha. Kubyigisha rero, reka tubyumvikaneho, impungenge z'abantu wenda ahubwo niho Yusta ari budufashe, wenda aho niho numvaga nanjye navugira abandi, kuko jyewe nashinze itorero ndavugira abandi, ariko ntabwo ndivuga kuvuga jyewe Rutayisire Antoine, jyewe mfite doktora mwibokamana, so ntabwo mfitemo ikibazo. Ndavugira wa wundi waje muri 94, burya ni nabwo amadini menshi yatangiye yashinzwe, aya mbere ya 94 yose, mbere ya 94 yose yari agendeye ku murongo, ku buryo kugira ngo we representa w'ababatista w'abangirikani waki hari nivo agomba kugira, uretse ko naho hari harimo akabazo. Ariko reka tuvuge nyuma ya 94, abantu baraje bashinga amatorero kuko badafite amashuri. Ndagira ngo ahubwo aho ngaho wenda niho leta yazashyiramo akantu ko gushishoza, kuko impungenge z'abo bantu ndazumva nanjye. Nashinze itorero mfite ubushake rwose, mfite umuhamagaro, ariko ntafite izo mpapuro, ntafite izo diplome. Kumfata rero ukambwira ngo banza mu myaka itanu ubusubiye inyuma ube wize, ubone kuba representa legale, ngira ngo twagombye gushyiramo myaka itanu n'imiki. Oya, reka nkwereke, ubundi tegeko nta nubwo rikora retrospective. Niba nari representa mbere y'uko iryo tegeko riza, ubundi ni ukubura ku rukwiye gukomeza ukaba representa. Ahubwo twavuga ngo abantu bose bazashinga amadini nyuma y'iri tegeko, abantu bazashaka kuba representa nyuma y'iri tegeko kuko retrospective ntibikunda, ubundi si ku itegeko rikora. Dr. Kubera iki bitameze nk'uko nguko Antoine bibo kuri kiri reba ibyahise ritareba ibyo risanze? Itegeko ryose risaba guhuzwa n'igihe. Buriya itegeko ritajya retrospective n'iry'amategeko hano gusa, niryo ryonyine ridashobora gusubira inyuma ngo rihane ikintu cyakozwe ritarajyaho. Ni amategeko rero ni actually ntago ryigeze rivuga ko abantu bavuyeho uyu munsi. Ibanze y'ingingo abantu batayumva neza,
ingingo iyo yatanze igihe kinziba cyuho cy'imyaka 5 imya uyu munsi nitegeko ni rimara gusohoka nta uzashobora gushinga itorero adafite iyo nivo ariko ni gihe abari uyu munsi mu myaka 5 bashobora no gukomeza mu nshingano zabo ariko imyaka 5 yakuzura bikagaragara yuko bashatse amashuri asabwa ngira ngo n'ikindi gishoboka abantu batarimo gutindaho ushobora kutaba umuvugizi nubwo wowe ari wowe wahawe umuhamagaro kuko umuvugizi hari urwego rw'amashuri asabwa ushobora kutaba umwigisha nk'umuntu ushinzwe itorero kanaka ariko ukaba mu migerire y'itorero ukaba umuntu ufite uruhare rukomeye cyane mu kuba umubwiriza ngira ngo gikomeye ni imyanya y'inshingano hari urwego isaba kandi ari nayo ituma abantu bashinga amadini n'amatorero ibyo rero urumva n'ubusanzwe n'ibindi byose bisaba ubushobozi ababikoze badafite ubushobozi mu by'ukuri byakabaye byari bikwiye mu myaka 20 kuba barabushatse mu buryo ubwo ari bwo bwose kuko n'abakristo babo bagenda bahinduka kandi bahinduka mu bushobozi bwabo kuba batarashoboye kubikora icyo gihe ubwo bahawe igihe cy'imyaka 5 cyo gushaka uburyo babikora nyuma y'iyo myaka 5 bamwe bazaba bashaje n'ubundi bakwiriye kujya muri retirement ariko n'abandi benshi bazaba babonye amahirwe yo kugira icyo biga gushaka uburyo biga kugira ngo bahuze n'icyo gihe ese hari n'abavuga gatoya cyane bati ntabwo twanabaye involved ntitwa nta consultation yabaye mu gutunganya uyu mushinga w'itegeko bamwe muri bo twaganire barabivuga uyu mushinga cyangwa se nabo mwaganiriye habaye uko bavuga bati umurongo n'uyu nguyu ibyo bindi muvuga mu murorere uyu mushinga hamaze kuboneka umushinga wa mbere twahamagaye abayobozi b'impuzamatorero ni ukuvuga buri rwego rw'itorero rwarahamagawe hari abagiye bafite imiryango bahuriyemo tumarana nabo umunsi guhera saa 2 kugeza saa 12 tuganira ingingo ku yindi y'uyu mushinga turi mu nteko muri komisiyon iyi myaka 5 yavuye ku gitekerezo cy'abayoborera amatorero n'amadini batandukanye kuko ubundi mu itegeko hari mwine babwira komisiyo bati ne ni mike cyane komisiyo yemera ko ibitano ubuzima gatozi mu mushinga harimo proposal yuko buzajya butangwa mu mezi 3 babwira komisiyo ko icyo gihe ari kinini cyane gituma serivisi zitaba nziza basaba ko iba biba mezi 2 iminsi yose ya komisiyo habaga hari abantu batandukanye baturuka mu miryango itandukanye ishingiye ku myemerere nta wenda hari umuntu umwe utarashoboye kwitabira ubundi ibiganiro biri mu nteko biba biri rusange umuntu ashobora kubyitabira ariko igihe twatumiye mu by'ukuri twatumiye abo dusanzwe dutumira bahagarariye impuzamatorero zitandukanye kugira ngo tuganire nabo igihe umushinga wagiye mu nteko ababigizemo inyungu banabishatse baraje kandi bagize ibiganiro bikomeye cyane baganira no ku ruhande rwa leta bari bazanye umushinga ndetse n'inteko kandi hari ibyagiye binahinduka kubera ibitekerezo byabo uwaba rero ataragize uruhare mu by'ukuri muri iyo nzira yose byaba ari ibintu yaba ari amakosa yazakurikiza icy'itegeko na mbere hariho n'imiryango ishingiye ku myemerere yakoranye n'indi miryango ku burenganzira bwa muntu barahura baduha igitekerezo barandika baratubwira batudore igitekerezo cyacu ku mushinga w'itegeko mbona rero harabayeho umwanya uhagije w'abantu gutanga ibitekerezo no kuganira no kugira ngo umushinga umere ukomeze urakoze cyane hanyuma Elia hari no mu bitekerezo by'abaturage mbona birimo bitugira hano baravuga atari ku wundi ayo madini akenshi ngo ni ukuza n'undi gutwara barimo barakoresha ijambo ngo ni ugutwara n'undi imitungo y'abaturage hano turi kumwe na Dr. Bihira Kanizuzi Dr. Bihira usanzwe uri impuguke mu bukungu nagira ngo nawe udufashe gato cyane udusengurire ubundi aya madini tuyarebere gute mu bukungu bw'igihugu ndetse n'ubw'abaturage n'ubwo abagana ayo madini ubundi tuze umuntu yavuga ngo abamariye iki ubundi muri rusange
mu bijyanye n'imibereho yabo cyangwa se mu bijyanye n'ubukungu bwabo. Amadini ubundi ni urwego rufite akamaro cyane mu gihugu, kuko byaragaragaye ko iyo abantu batuye igihugu badafite umutima mwiza, badafite icyo batekereza mbese ku mibereho y'igihe kizaza, usanga n'ubundi nta hantu bagera, kuko ubwo buri muntu yakora uko abyumva, nta mutima nama uhamye yaba afite. Ikigaragara nuko amadini afite ikintu ashingiraho yose ashingiye kuri Bibiliya. Hanyuma Dr. Bihira, reka urakomeza mu kanya gato, turacyari mu ikaze munyarwanda. Nyuma yuko mbere yuko dufata akaruhuko, Dr. Bihira niwe wari ufite ijambo, wari mugaragaza uburyo amadini ari ngombwa, ariko tugira ngo tubihuze n'ubukungu, cyane ko hari n'ingero dufite wenda tutari bugaragaze ahangaho, ko mbona iminota irimo tujyana cyane, aho bamwe mu baturage bagaragaza ko hari amwe mu madini ashobora kugira n'uruhare mu kubakinisha. Bihira, wari ufite ijambo. Murakoze. Icyo navugaga nuko amadini yose ashingira ku gitabo gikomeye cyitwa Bibiliya. Bibiliya rero ikaba irimo ibintu birebana n'imitima y'abantu, ikabamo ibirebana n'imibereho myiza y'abaturage, ikabamo n'ibirebana n'ubukungu. Ariko Dr. ntabwo yose ashingira kuri Bibiliya, kuko abayisilamu ndatekereza ko badakoresha Bibiliya. Nabo igitabo cyabo kijya kumera nka Bibiliya n'Ikorowani. Urumva nubwo navuze Bibiliya nuko ariyo muri rusange ni nayo abantu benshi bakoresha, ubwo n'Ikorowani. Hari n'abandi bafite andi madini ataragera mu Rwanda, bafite n'ibindi bitabo. Ariko icyo mvuga nuko idini ryose rigendera ku gitabo, ritagendera ku gitabo ntago ryaba idini nyaryo, kuko ikintu cyose kigiye gukorerwa abantu benshi kiba gifite ahantu kivoma ubumenyi. Ubwo rero ku kintu kirebana n'ubukungu nicyo nge nibandaho cyane. Ubundi dini koko rigomba guhagarirwa n'abantu bize, bazi ibintu bakora, ariko noneho bareba n'imibereho myiza n'ubukungu bw'abaturage, kuko byaragaragaye amadini yageze mu Rwanda bwa mbere yazaga agashyiraho amashuri abantu bakiga, agaha abantu akazi bagakora. N'ubu ngubu rero icyo leta yifuza ni uko idini ryaza rije kureba cya gice cy'ubukungu cy'imibereho myiza. Idini ntirize rivuga gusa mugire umutima mwiza mumenye iyobokamana, ariko iby'ubukungu nimushaka mukene cyangwa nimushaka mureke gukora. Ibyo ngibyo niyo mpamvu nyembona leta yashyizeho igikorwa cyiza cyo kwishyira mu itegeko imikorere y'amadini, ikavuga iti bizagenda gutya, umuntu uyobora idini cyangwa uri hagarariye azaba afite impamyabushobozi, uzaba atayifite ashobora guhugurwa akagira icyo ageraho. Ni ibintu njye mbona ari byiza cyane, ariko ikintu gikomeye cyane nk'uko abo baturage babivugaga, bavuga ati hari amadini aza aje gusahura imitungo y'abaturage. Kuko birumvikana idini ryagombye kuza rigashyiraho iyobokamana, ariko rigashyiraho n'ikintu kibyara umusaruro, ndetse wa musaruro uzatunga abayobozi b'idini mu gihe nta kintu cyavuye ku baturage batanga amaturo. Njye niho mbibonera, mbese nkabona ako kantu kagombaga kwitabwaho, idini rikaba rifite ubushobozi mu gutanga iyobokamana, ariko rikagira ubushobozi bwo gutanga n'akazi, rikagira n'ubushobozi bwo kugira ahantu rizakura imibereho. Nicyo kintu mbese mu bukungu kigomba kwitabwaho. Umuntu ntaza avuga ati ndashinga idini ngewe nzajya mbona amafaranga y'amaturo gusa, ibindi nta kintu bizabindebaho. Nicyo rero nge nakongeraho kirebana n'ubukungu, kirebana n'imibereho myiza y'abaturage. Hanyuma se ntabwo leta yari ikwiye kureba ukuntu ahubwo aya madini yaba isoko yo kwinjiza umusoro mu buryo bunoze? Aho ngaho nge ntabwo nabitindeho cyane, kuko na Yezu ubwe yarivugiye ati Kayizari mumuhibye n'Imana muyihe ibyayo. Ku misoro ubundi iyo misoro iza ari indirect. Idini riramutse rishinze nk'uruganda rukora ikintu rigaha abaturage akazi, wa musoro uraboneka rwose nta kibazo. Ariko numva leta ntago yareba idini ngo irirebemo ko rirahita ritanga umusoro, ahubwo yarireba ko rirahita ritanga inkunga mu bukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Noneho bwa bukungu bwakwiyongera na leta ikabona imisoro, kuko byaragaragaye
ntago imisoro yava ku kintu kidafatika kitazabura ubukungu. Iyo ubukungu buzamutse rero ni nabwo na ya misoro yiyongera, kandi ni nacyo igihugu kigomba gushaka ahubwo kigashyiraho abantu bashinzwe amadini, noneho bakajya bayagira inama kugira gukora ibikorwa bizamura abaturage, bizamura imibereho myiza, bizamura n'ubukungu. Kuko hari ntavuga nk'idini rimwe nka Gatolika bigaragara ifite ibigo bicuruza, ifite ibigo bikora indi mirimo, bitanga akazi. Ushobora gusanga barahaye nk'akazi abantu barenga nk'ibihumbi bitanu mu Rwanda. Aho bantu bose barasora, bya bigo birasora, ugasanga rero birazamura. Niyo mpamvu n'amadini yandi yose, idini ryaba ritangiye byatangira rifite umuntu uryerekera ahantu rizanyura kugira ngo riteze imbere imibereho myiza. Tuvuye nko kubaka amashuri abana bakiga bakazamuka, ntabwo idini ryabuzwa kuba ryakora nk'uruganda ruciriritse rukaba rwagirira akamaro abaturage. Noneho ha hantu haturuka amafaranga hakaba hanyuranye uretse kugendera ku maturo y'abaturage gusa. Kuko hano hari n'uwavuze ngo bibaye byiza ni mu bacipata ya miliyoni buri mwaka, murebe ko hatazasigara mbarwa. Ariko noneho ejo bundi mu kiganiro twarimo waratubwira guti leta ni ikereye imirimo myinshi, tugana kuri rya tegeko ryo kwishyuza amazu. Ariko hari n'abavuga batamadini yabaye isoko y'ubunebwe abantu badakora. Ubona hari umubare munini w'amadini mu gihugu n'ibikorwa bigamije iterambere. Ubona amadini abaye koko harimo abo banebwesha abantu, byaba nabyo ari ikibazo ku bukungu bw'igihugu. Dr. Bihira, koko niko bimeze ku madini amwe cyane y'inzaduka. Hari ayo tuzi nk'ubu ngubu abantu batangiye kubyina mu rusengero kandi ni amasaha y'akazi. Ubundi nicyo kintu leta yagombye kubahiriza, hakaba amasaha y'akazi agenwe abantu bakayubahiriza. Abayishaka nko gusenga bagafata ya masaha batanga ya pose bagasenga. Ariko nk'ubu ngubu hari amadini amwe ko kubona urubyiruko ruzindukira mu rusengero bakabyina bakavuza ingoma ngo bakajya mu mwuka, ariko nyuma iyo batashye bahura na cya kibazo cy'uko bagomba kurya. Nicyo kintu buriya gikomeye cyane mu bukungu, bagomba gushaka ikintu kibatunga. Hari igihe babyina ari nka batatu mu rugo ugasanga arakora abantu babiri, noneho ba bantu babiri ntibabashe kubatunga. Ni ikibazo rero gikomeye, ari nacyo leta igomba kureba abantu bose ikabaringaniza bakamenya kwitabira umurimo. Kuko nta gihugu na kimwe kigeze gitera imbere kitita abaturage bacyo, cyane cyane urubyiruko, batitabira umurimo. Nicyo kintu bagomba gusobanura abantu b'abanyamadini, koko mushake umwuka w'Imana urakenewe, ariko mushake n'igitunga umubiri. Kuko hari roho, hari n'umubiri. Ntago roho ishobora kuba nziza mu mubiri utamerewe neza. Icyo kintu hakaba rero n'ikindi cyiza cyane cyane nk'amadini avuga ngo arasengera nk'abantu bagakira indwara. Icyo kintu nacyo bagasobanurira abantu koko ko indwara igomba kuba yapimwe na muganga ikaba yakizwa n'imiti cyangwa n'ibindi. Ariko kuvuga ngo wasengera nk'umuntu agakira, nabyo hari abantu bashobora kugenda yararwaye nka malariya ikamwica, cyangwa ba bandi bajya mu buvumo. Ibintu byose leta ikagenda ibikurikirana, ihugura, igenda isobanura. Kuko ni ibintu bikomeye cyane, iyo umuntu yagiye mu idini aba yumva ko ibintu byose byatunganye. Ariko ntabwo ariko bimeze, kuko iyo agarutse avuye mu idini hari ikintu cy'ubukungu kimureba, cy'imibereho kigomba kumureba, aya nacyo leta igomba gusobanurira abantu bose bari muri ayo madini. Hari n'ikintu nasomye wigeze kwandika ugaragaza iminsi y'akazi, uvuga uti iriya minsi amadini ateranaho ku wa gatandatu ku cyumweru uyigereranya n'iminsi 330 ngahe y'umwaka, ugasanga irasa nk'aho iriya minsi ifata kimwe cya kabiri cy'iminsi yose igize umwaka. Uvuga uti naho harebwe huko birabangamira iterambere ry'ubukungu. Koko icyo kintu nagisesenguyeho. Hafata iriya minsi ibiri kwa gatandatu no ku cyumweru nita ko yahariwe amadini, hakikubitaho noneho n'iminsi ya konji ya leta. Nayo rwose si mike, ya kuko iyo uteranyije iminsi dufitanye nayo iteranyije nsanga iragera kuri 200. Iminsi 200 ku mwaka, kuri 360 igize umwaka wose, hasigara 160 yo gukora. Iyo minsi rero ni mikeya, byaragaragaye nubwo dufite iterambere ririmo umuvuduko. Ariko icyo kintu cy'uko hari amakonji menshi, hari iminsi amadini yihariye, kandi noneho ya minsi ikaba ibangamiye abantu mu gukora. Iyo ufunguye nk'iduka ku cyumweru abantu baribaza uriya ni umupagane,
na simbizi hari tuvuga nko mu adventiste ujya kureba aho atanga service bati uyu munsi ndi kwisaba guhera kwa gatanu nimugoroba guhera kwa gatanu nimugoroba hari na kaminuza nzi itagikora kwa gatandatu urumva rero byo kodesha inzu y'umudivantiste mu bintu rero byatumye ibihugu bikira nuko leta yitandukanya n'idini ubundi leta baravuga ngo numurayiki igihugu n'itegeko nshinga ntabwo rivuga ko Rwanda ari igihugu cyaragijwe n'igihugu noneho ibyo byuko leta igomba gutandukana n'amadini n'ukuvuga ko ya minsi amadini yihaye ko kuwo mu idini yagenda agasenga ariko utari wo muri iryo dini agakura ugasanga rya dini rirubahiriza imihango yaryo noneho n'abaturage kuko abaturage bose ni naba leta nabo bakubahiriza inshingano zabo ariko kubona wajya muri service ugasanga service yikorera irakinze ngo nukubera ko uyu munsi ari w'idini ibyo ntago byazatuma igihugu gitera imbere uko nk'abantu ba mbere bashatse gutera imbere nabo bari barasigajwe inyuma n'amadini abashinwa ntago wagenda uvuga ngo idini bo barakora igihe cyose urasanga bakora noneho n'abahinde nabo ubu barimo gutera imbere cyane natwe ntidushaka gutera imbere tugomba kuvuga izi mpinduka muri iri tegeko kuremera ngo nazo ngewe impinduka ndazemera ikindi nemera nuko haba igihe cyo gukora rwose kikemezwa ntibavuge ngo uyu munsi uraba utari uwakazi kubera idini nicyo ngicyo najyaho nongereho mu bukungu reka duhere kwa Pasteur Antoine nabonaga ibintu by'iminsi atabyumva neza oya reka tujye dushyira mu gaciro development ibintu by'iterambere ibihugu byabanje gutera imbere Ubwongereza Ubudage biriya bihugu by'Uburayi byose byari bihugu byubahiriza icyumweru nta hantu bihuriye kuvuga ngo nidukuraho icyumweru tugakuraho isabato ngo nibwo igihugu kizatera imbere iterambere nta hantu rihuriye n'ibyo ariko doktere arakubwira ati iminsi 200 muri 360 nibyo ndimo kukubwira iminsi business ziba zifunze n'iminsi abantu bahera sambiri hari urusengero duturanye ngo urugero oya reka mbanze nangize ijambo ryanjye nza mu kazi saa 12 reka mbanze nangize ijambo ariko nsubiramo saa 8 bagitera reka mbanze nangize ijambo ryanjye buriya mujye mutandukanya ibintu aha tubanze tubane ibyo yo kuvuga ngo wakuraho icyumweru ngo abantu bagakora ngo akuraho isabato ihangane ndangize buriya iyo minsi n'urya no mu bindi bihugu byateye imbere gutanga urugero ku Bushinwa wenda no ku Buhinde nta nubwo wavuga ngo kubera ko badakora iyo minsi ngo nicyo cyatumye batera imbere tugomba kureba dinamike zo gutera imbere ntabwo ari icyo kibazo cy'iminsi ahubwo reka dukosore ikindi kibazo buriya kubera ko mu Rwanda hari abantu benshi badafite icyo bakora noneho kubera ko nta kintu afite akora sindabona umuntu waretse kujya ku kazi ari umukozi wa leta ari umukozi wa sosiyete ari umukozi wikorera ngo noneho ngo abyuke areke kujya ku kazi ngo nuko bagiye gusera barahari oya uwo hari mubwiriza mwereka ko ngo Imana itunga n'ibiguruka kandi bigahinga ikambika n'uburabyo byo kugasoza ndeka nkarangiza ijambo ryanjye kubera ko hari igihe abantu bicara kuri radio bakavuga ibintu batakoreye analyse iri deep igera mu mizi none bakagwira ati aba bantu bose babyina buriya bashobora kuba barimo gukora bamwe nta kintu bafite bakora uwo nguwo wigisha ibyo ngibyo exactement niki iryo tegeko rije gukora kubwira abantu ngo niba koko uri umuntu uzi ibyo ukora idini reka kunebwesha na bibiliya ubwayo niyo mpamvu rega burya iyo wigishije agace gato ya kabibiliya ushobora kuyikoresha icyo ushaka nk'abakibwetere muri Uganda batwitse abantu n'abandi no na za wako muri US ahandi sino kuba abantu barize cyangwa batarize gusa kibitera ariko kuza umuntu akavuga ngo buriya ngo abantu bose bashyiriyeho itegeko ntuzigere ushyiraho itegeko ryo gukora kuko n'abatagiye gusenga nugenda ku mihanda y'u Rwanda uzasanga ingarisi nyinshi zicaye ku muhanda zidafite ikintu zirimo gukora ahubwo guhindura imibereho y'abanyarwanda ntabwo ari aferi yo kuvuga ngo nuko bamwe bagiye gusenga uyu yagiye gusenga nk'uko hari undi uretse ko ariko wanareba hose nyine naho bishoboka nyine nibyo nenda kukubwira kuko buryo iyo ukoze analyse iri ihiniye hato uvanamo ibisubizo bitari byo genda uce ku mihanda yose y'u Rwanda urasanga abantu bicaye badafite icyo bakora urasanga abandi mu gitondo ejo hari ahantu nanyuze mu gitondo saa 11:50 abantu baricaye barimo baranywa inzoga wa wundi arimo arabyina uyu arimo aranywa inzoga uyu nguyu nawe araho ngaho nta kintu arimo gukora ahubwo ikibazo twagombye kukiga mu bunini bwacyo ariko iby'amadini kuvuga ngo ariko wo guhubyukira ku rwagwa ntago wamutandukanya na wa wundi uhera ku wa mbere abyina
akagira kuwa gatanu bose ni bamwe bafite ibibazo ahubwo igikibazo uvuge ngo ariko iyi fenomeni iterwa n'iki ukureme iby'amadini amadini nayo nushyiraho iyo ushyizeho itegeko icyo gihe ushyizeho itegeko ribangamira abantu uwisha babi yamaze nabeza kuko itegeko ivuze ngo ibingi binabikuyeho biba bivuga ngo ugiye kuvanaho n'ibitari ngombwa ahubwo banza wiga ikibazo ukemura ikibazo aho guteza ikindi wenda ni wenda kuko turi no hafi gusoza ikiganiro nari yategeko hariho nk'ibyo nagiye mbona gusa birabyo icyo iyo ngingo yo twanazayiganaho ubundi buryo bwihariye bitari buryo gusa cyari ikibazo twari gikomojeho cyuko bishobora kubisoko yo kunebwesha ariko nk'uko abantu bakuri bakirwa muri afere z'amadini tukabihuza nibyo nakubwiraga ibyo kudakora byo reka tuzabyige nk'ikibazo cyihariye kuko ntabwo genda umupastori ntabwo ndabona ahantu amadini menshi majorite donc nufata amadini ari mu Rwanda akora ibyo ngibyo nugenda ugafata za exception utuntu turi periferique ukatuzana ukavuga ngo amadini agira gutya ubwo ubukoze generalization itari hari hari centre ya Gasare ndo umuntu atwoherereje ubutumwa ati nzi neza ko hari aba bishop 10 mu gasantere ka Gasare nda murakabona hari nyamaza bwo kukangana hakoreramo aba bishop 10 ubwo ni insengero 10 na abafatanya bikorwa b'umurenge watari ariko ubwo burenganzira bw'abwisanzure bw'abanyarwanda oya kuba ari 10 sicyo kibazo niba bafite niba nshobora kuzana ariko naba bishop umve niyo titre ntabwo ari aba pastori nkawe ariko ndiyo kiri hehe ndiyo nshobora kwicara umva bishop afite aba pastori nshobora kwicara nkakora akazu kanje hano nkiyita bishop wowe ibyo ntibyagombye kukubangamira ubundi kwiyita bishop niba ntabangamiye umunyarwanda nziyita ibyo nshaka nge numva ibyo iby'amatitire abantu bihabyo nange biransetsa ariko sicyo kibazo dufite ahubwo twagombye kureba ngo tugaruke ku itegeko kuko n'iryo twari turimo kuganiraho iri tegeko rigiye gukosora iki ryabangamaho iki naho ubundi nitujya kwinjira mu mikorere y'amatorero akora neza nakora nabi ibyo ni ibindi byahanirwa handi bigakosorwa Dr. Rista hari cyo nawe wagiye kuvugaho ariko unagihuze n'uwo murongo mwashyizeho ritegeko mwatubwiye ko ari uguca akajagara ariko niyo yasibeye gutuma abantu bakora abantu baka ntibanebwe yo nayo mwayiteje twarwe n'idini gutyo gusa murakoze nanishatse gusubiza ku kintu cy'abantu kugira umwanya wo gukoresha ubwo burenganzira bwabo bwo gusenga ndetse n'igihe abantu bagira uburenganzira bwo kuruhuka ngira ngo twaba tutabifashe umuco mwiza u Rwanda rufite abanyarwanda bagira umuco wo gukora ariko no kugira umwanya wo gutekereza ku byo bakora icyaba kibi nuko serivisi za leta muri rusange zigira iminsi n'amasaha y'akazi abikorera bagira kontra n'igihe bakorera n'uburyo bakora ibyo ngibyo ni umuco mwiza aya mahoteli yacu n'ibindi nabyo bikora kubera ko abantu bahunye uwo mwanya wo kwidagadura hari ibintu tudashobora abantu baba bicara mu biro bagakora amasaha yose hari ahandi hahungabana kuko izo zose ni inzira zo guteza imbere igihugu uyu munsi urebye muri serivisi uruhare serivisi cyane cyane z'ubukerarugendo zimaze kugira mu iterambere ry'igihugu n'abanyarwanda kugira uwo mwanya nabo bakidagadura ntabwo ari bibi kuko bituma baruhuka bakagira n'umwanya wo kugira umusanzu uri kuvuga kwidagadura uri kuvuga gusenga nabivugiye kuko yavuze ikibazo cya konje muri rusange ntiyabivuze gusenga gusa icyo nari nshatse kugishyira muri iyo perspective kuko ufashe ukavuga leta ifite amasaha azwi y'abantu basenga umukozi wa leta wabuze ku kazi ntashobora kwifashisha ko yagiye gusenga kuko ibyo ntibishoboka ariko abantu bagira muri cya kindi rero Pasteur Antoine avuga ko akenshi abadafite wenda ikibahugije abadafite umurimo wenda bagomba kuba aribo batwarwa nabyo cyane wenda kuko bafite igihe icyane nacyo nashakaga kujyaho iyo urebye muri gahunda leta yiyemeje guhanga imirimo ni ikintu gikomeye ni nacyo gituma no kwiga ari ngombwa aba pasteli n'abandi barabazi barabizi Paul yaravuze ngo yubaka amahema kugira ngo atazasabiriza ni ukuvuga ari abigishwa ari ababwiriza kuba hari ikintu bakora kugira ngo badasabiriza ni ingenzi ni umuco dukwiriye kuba twubaka no mu matorero no mu madini atandukanye ni nayo mpamvu amasaha yo gusenga ntawuyategeka ngo avuge ngo umwe gusenga aya masaha kuko ibyo bitegetse wabitegeka kwa kundi kose twavuze ariko abasenga ntibakwiriye gusenga ku buryo babangamira abari mu kazi
ariko no ku buryo nabo badakora burundu abantu ko bagenda batandukana ni nacyo gituma twibaza umuntu yafashe iminsi 50 nta konje y'iminsi 50 ibaho uwo muntu abakora koko biba byagenze bite ibyo turabiganira tukanabibaza natwe biba byagenze bite kugira ngo umuntu abone icyo gihe na makonje yabayerabitse ese yavuyeyo umuco wo gukora arawiga koko yigata umuco wo gukora n'umuco wo gusenga icyarimwe kuko sinshaka ko umuntu akuraho umuco wo gusenga ubwo n'uburenganzira bwe bwite ariko umuco wo gukora ni ingenzi cyane kuko na Bibiliya itubwira ko tugomba gukora n'udakora ntakarye niko bibivuga icyo rero ni ingenzi mu byukuri hanyuma icyo amategeko cyo ikindi tegeko rigamije ntabwo ari ukubuza abantu gutangira amatorero cyangwa gutangira imiryango ahubwo no gusaba abantu kubikora babifitiye ubushobozi bakanabikoresha abantu mu buryo butabatesha agaciro cyo ni ikingenzi aho basengera hakwiriye kuba hujuje ubuziranenge ababigisha bashobora kuba bakuriye kuba bafite umurongo utabatesha agaciro twumvishije ari ku maradiyo ari kuri televiziyo ari no mu matorero abantu bigisha ibintu bitesha agaciro abanyarwanda kandi ibyo ni bitihanganirwa murakoze cyane.